Kamubwira umugabo utazamenya gufata ibyemezo. Nese Scovia, umubwirwa n'iki? Atangira yemera ibyo adashoboye kare, mbabona kare. Muhaye umwaka, n'ubu utarashaka, nta muntu uzongera kubona aza kuguha ikiganiro ahangaha. Kubera iki se? Ngo ufite ibibwa bibiri byiza ku mugani wa Ruza, ubwo wumva ngo mvuge n'ibindi se, njajwe n'ibindi? Ese kiragabanya amagambo. Nuko rero so nsembuye navuga n'ibindi, wowe ngo ushimishwe no kurweza ke y'umugore uburangwa ari kugore ngirangwa yanjye ngo ni German Shepherd, niko numvaga ari kumbwira sha use. Ese ubundi kudashaka umugore bitwaye iki? Uraho uri kugaburira imbwa kugira ngo ugaburire umugore wowe. Ngirangwa yanjye ngo ni German Shepherd, nimba ari German Shepherd, ngo nayiguze ngo 2,000,000 nyoko. Ese kira, urantutse. Ubwo aho bukera tuzanagukubita wowe. Ese ubundi uranshiraho pressure y'iki? Uzi ukuntu uraho tugushiraho pressure? Sinasohoraga kwiyenza nkwiyenza kwa wamara ubusa, ngiye gukora kwiyenza noneho kwiyenza yo gukubita abagabo badashaka. Ese Nzovu, uwo mugore ujya umukumbura? Ndamukumbura bitewe n'ibihe byiza twama. Aka ibihe byiza twagiranye, sinigeze nkukunda, mbwira ibihe byiza twagiranye nawe. Ntabwo wigeze unkunda. Utaramukunze, we yaragukunze, niyo mpamvu uvuga ko mwagiranye ibihe byiza. Njyewe sinamukunze. Ahubwo uzi kugira ngo umuntu agukubite kino cye ukakimasa. Koko se? Ntakimashe nkireba gutya. Ese kumasa- Nkagikontorora zanza zose nkazireba za roketi n'ibiki byose. Jack, ni ayahe mafaranga menshi baguhaye kugira ngo usambane ukavuga ati ntabwo mbishaka, twara amafaranga yawe, sindi indaya? Hari umuntu washatse kumpa miliyoni ndazanga. Zingahe? Imwe. Ah, urayanga. Izina ry'Imana. Ntako asa, ugira umukunzi cyangwa ugira aba ex? Mfite aba ex batatu, umwe ari Indera, undi ari Mageragere, undi yarapfuye. Ariko hari ntashonje. Asha, ukunda itara ryaka cyangwa rizimije? Njyewe mu gihe kijyanye n'akabariro ntabwo njya nzanye itara. Eh, kubera icyo ukunda ryaka? Mbikora ndeba, ubwo se ikiniga cyinciye muri homye, umupuri wanjye kikawugira supanete. Nese Tesha, ni ikihe cyaha kimwe wumva wakoze? Usibye icyaha cy'ubusambanyi, nta kindi cyaha njye nakoze umuntu yareba rwose nkavuga ni iki cyaha. Ariko shaka uburyo ukabese ukuntu uri kukivuga, ubanza warasambanye. Warasambanye? Gusambana aho rwose sinabihakana. Na n'ubu uracyasambana? Oya, ubu ntabwo nsamba, iheruka kera, haciyemo imyaka 7 ubwo mperuka gukora imibonano. Uzi impamvu abantu banywa imyaka igera muri 25 ubona bakimeze neza, basa neza? Ariko inzoga ntabwo zihira buri wese mwana. Baba bakora siporo, bakanywa, bakanarya, ariko ukabona hari umuntu uje mu nzoga ejo bundi atangiye kunywa icupa rimwe ayisaba uruzingo. Weho ubona impamvu ari iyihe? Uzi impamvu se? Ngo kera ngo umubu wari igisiga, ariko ngo umubu wanywa utarya. Nyo sakwe sakwe. Soba. Kundeba ndaguha. Ntabwo uburozi. Ngaho ibitutsi kamyihanganire. Sakwe sakwe nanone. Yes. Karakurizaga karakurutaga waduriwe. Njye ndiduri. Ya, ni igisakuzo. Ngiye kuzana ibitutsi noneho. Karakurizaga karakurutaga waduriwe. Umukecuru. Ko mugabo ngo baca umugani mu Kinyarwanda ngo iki? Baca umugani mu Kinyarwanda ngo akatabuze mu rukoma ni iki? Uvuze ngo iki? Uze mu rukoma ni iki? N'amashangara n'amashangara. Urakoze cyane. Ubu ngubu dufashe Kenisi n'uriya mudomo we aba afite utumwise umutinganyi twadukoresheje. Kubera iki wamwita umutinganyi se? Kenisi yifata akagira ubugambo burenze ubw'abagore, akagombora bigeze hariya ku buryo yifata agafata akazi gatunze umuntu, akaza akagaca amazi bigeze hariya ngo ni uburayi. Nese umudomo n'ubutinganyi birahurara? Umugabo ugira umudomo rero ni aho aba ataniye n'umutinganyi, ni aho aba ataniye sha, ni aho aba ataniye no kwirirwa bamukomba mu kibuno. Gasubiremo ako kantu. Sha, ni aho aba ataniye no kwirirwa bamukomba mu kibuno.